dutangire twagishe dutangirire se mu gice cya kabiri cy'ikinamico ya Mukura na Ferwafa dutangire hehe reka dutangire muri Ferwafa tangire muri Ferwafa ko birareba makipe cyane cyane Mukura Victory Sport Erwazir ubwo rero twinjiza rwose muri Ferwafa niho tugiye guhera n'iryo toroshi ryacu rinini hari ibyo twagarutseho ku munsi wejo ahubwo yari party ya mbere yari party ya mbere yuko Mukura yari yarasabye ko yakina umukino na Rayon Sport wo kuronshinga sezo ya Mukura kwa gatandatu ku isaha isa 9 ejo twumvise Gatera Edimo avuga ukuntu babisabye hanyuma Ferwafa ikaza kubahakanira ariko nta mpamvu ishyize mu ibaruwa hakaza kubaho n'inzitwazo nyuma kamarade yagiye atangaza ngo Mukura yasabye ngo yarasabye ngo hita ngo gusohora ngo gahunda ngo mbere yuko bayemerera ibyo byose bikaba rwitwazo Mukura rero ni mugoroba cyangwa se ku munsi weje nkuko twabivuze no muri cya kigano twagirana na Gatera tuvuga tutese gate mwagoragoje Ferwafa mugafata umukino mwifuza gukinwa isa 9 mukina na Rayon Sport mukawujyana ku isaha isa 12 ibi rero Mukura Victory Sport ngo yaje kubikora byo kuba match yaje saa 12 ntigongane na match ya Super Coupe ya Pere na Police ibyo ariko bikaba hatari proposal navuga iri ofisieri Ferwafa yahaye Mukura oya ni Mukura yeye yabisabaga ni Mukura yabisabye yabgoragozaga ivuga iti ni yego muratwangiye ko byahura saa 9 nubwo nta mpamvu muri kutwereka ifatika ko ari mwe bayobozi ngaho seda ni mugoragoze mureke dukine saa 12 hari cyo bari bubatware iyi option rero nayo ngo yaje kwigwaho ni mugoroba muri Ferwafa ariko mukura yigizaga nkana cyangwa se kwari gupfunda imitwe cyangwa no kuburana no gucira urubanza kubera ko zimwe mu mpamvu zagaragaraga n'abantu batekerezaga ni ukuba iyo match yatwara abafana iri hano i Kigali cyangwa se hari abantu bari i Kigali baba bagihuye abo bantu rero ntabwo bategereza ngo match ya Peri na Police irangira bari bwo bagihuye ariko ni mu mpamvu njyewe na nemera n'abandi batemera ko ariko na Ferwafa sizitangaza Ferwafa oya ntabwo ziri officiel Ferwafa ivuga ko n'impamvu nimwe itangaza ni ukwanga ko match ngwigongana Super Coupe urumva ubwo rero Mukura ibyo yakoraga byari nko gusaza imigeri cyangwa se byari nko gutera impuwe utari buze kugirire decision niri ya no kukubwira ngo match zagonganye bari supposed nyine kwakira icyemezo byo bindi byari gupfunda imitwe bitewe n'ubwoba bw'igihombo bagiye kugira ariko na ntaho byaganaga icyo Mukura ari gukora cyane zibabwira ngo twimu munsi tubizanye kwa gatanu nabyo nyine urumva biragorana nyitegurerega nayo ibigoye ariko ajye ndi Mukura nicyo nari gukora ko nubundi hano baburanaga urwo batari gutsinde wa gatanu nabyo nyine byari bo hanyuma mutangazaki twebwe ibitekerezo byacu ejo twarabitanze byinshi kabisa tubigaruka rero ne dasi nitugiye kubitindaho tuvuga ko ari ikintu mu buryo bw'amategeko buri legal cyangwa se mu bitabo by'amategeko bya Ferwafa na harimo ko Super Coupe iba ihuriranye na match ya gicuti byaba risakirire gu cyane ko binagaragara mu nyandiko zagaragajwe umwaka ushize ubwa Peri yakinaga na Rayo gasogera iri kumwe n'amagaje huye erega ni kindi kibikwereka hari n'izindi matches zari zapanzwe kuri uriya munsi uretse ko Mukura yahisiza muri Rayon Sport bagahita bavuga bati muhave ariko namusanze na Etincelle bya byapanzwe ko bizakina kwa gatandatu so ariko ubuyobozi nyine buri ngoma igira ibyacu icyo giye nabonye abantu bavuga bati kamarade yarakiri mushya muri iyo minsi rwose ngo yari amazi iminsi nani byumweru bibiri yari yamara muri Ferwafa igihe Super Coupe yabaga Aperi kina na Rayon Sport ngo se ariko nibyo yari yakijyaho yarataraje muri biro bamushizemo ndi Cote d'Ivoire kandi yo Super Coupe sinayirebye yego ko rero abantu bakavuga bati kwicyo gihe byabayeho ariko ntabwo abayobozi bose ari bamwe nyine umuyobozi ashobora kugira ibyazana bye bishya ariko se nanone bigiye bishya bitari mu mategeko cyo nacyo ni ikindi kibazo aya na Ferwafa iratsinda soma iryo tegeko iratsinda irahari Soma twumve hari itegeko rirahari rivuga ngo
cyakanga hari ko gemaza ikiciro oya nitegeko buretse nawe nawe nyine turabisoma oya nyine nitegeko ingingo ya 180 ingingo ya 184 oya bari mu bitabo buretse gato ni mu mategeko agenga amarushanwa ikiciro cyayo cyambere mu ngingo ya 184 rigira riti uburyo Ferwafa itunganya amarushanwa oni daso ryumve turisesengure isesengura ko ryo ryo kututuma tujya kuri igikese neza uburyo Ferwafa itunganya muri iyo ngingo ya 184 baravuga ngo Ferwafa itunganya kandi igahuza ibikorwa bijyanye n'amarushanwa yemewe akorerwa ku butaka ikoreraho itegura amarushanwa akurikira championa amarushanwa y'ibikombe n'ubundi bwoko bw'amarushanwa kazaje kona hari super ati komite nyobozi ya Ferwafa ishobora guha amashyirahamwe cyangwa amahuriro agize Ferwafa ububasha bwo gutunganya amarushanwa yayo bwite ayo marushanwa ariko ntagomba kubangamira amarushanwa ategurwa na Ferwafa ubwayo iyo amarushanwa ahuriranye aya Ferwafa niyo ahabwa iya bukuru ubasha nitangubasha bwo gutunganya amarushanwa yayo bwite amamache mikari zayo oya tujye muri vocabulaire ntago irushanwa n'umwavoka n'umukino oya aya mategeko ya Ferwafa ntago bisaba Ferwafa uretse gato mutabaza aho bavuga umukino aho bavuga umukino haranditse mu mategeko ya Ferwafa tujye tuyabona nyina ariko wesha kwa itavu ariko araho bakubwira bati uyu mukino iyo urangiye kuri iyi minota ushobora kuzasubirwa mu kino kubisamo rubitire n'abagwana kamera rigakoreshwa gutya ukubisa rubitire n'abagwana ntabwo irushanwa arwanye n'abagwana yatangaza Ferwafa bibiri mu maboko yayo impamvu bavuga irushanwa ni cyo kintu ushobora gutegura kirimo ibi na match na match no se rwose bwo n'atya to igikombe umva yatanze igikombe iyo bistano batagitegura icyo bita kuri rode yatanze igikombe uretse banza ntabwo ari competition kubera iki iyo banganye bari kujya muri penalty uza marushanwa bavuga icyo bita ntabwo ikintu cyose umva mutangaza amarushanwa nibi bya Frepo ushobora gushyiramo nibi byaba niba kamaradi ari umakipe yandi oya ndagari ntabwo ari rushanwa ni kompetisi yewe ngo kamaradi amaye ni umwe yizuma nawe iyi ntago ari kompetisi kubera iki kubera iki umukino wa gishuti we cyubuzanze kwa bisaba Ferwafa impamvu bimenyesha uko bashanwa iyo iguha uburenganzira bwo gukina impamvu bimenyesha Ferwafa n'ukugira ngo iguha abasifuzi bari busifuro n'uburenganzira bwo gukina Ferwafa ni ushinzwe umupira amaguru ntabwo ushobora kubyuka mu gitondo urumva uri umunyamuryango wa Ferwafa ngo ishire ibyawe oya umukino wa gicucu cyagushoko nyine ubusaba Ferwafa niba utanga umugisha nyine ubusaba nyine barayangiye kwera iki byabangamiye nuko bivuga byabangamiye amarushanwa ya Ferwafa mbere nubwa mbere mukuri sabye match ya gicucu yayisaba ariko wewe nabyo byabangamiraga amarushanwa ya Ferwafa ntazo yakinye ariko nibyo none sinite cyo kwani je urizanye cyangwa ni mu bitabo bya Ferwafa none iyo bibangamiye amarushanwa ya Ferwafa niba bakubwira bati yababangamiye niba bakubwira bati yababangamiye ndetse niba bakubwira bati ubushize gasogi yakinye ibyo kamara abanyamategeko cyo gena ngo ari umunyamategeko nka kamarade kamarade asoma itegeko cyo rivuga
iri hano ava ye iyo nibyo abandi ndoza mu Rwanda kwagira amategeko yabone nahandi bakagira yabo murasaba kuyavinyura ahuka ya mategeko niba ari nyene niyo twagaye dukritika dukritika amategeko gutezi none tugende ingengo kwe umukino nirusha kerera difference entre la compétition ero match abaza banditse niyo tegeko abayanditse niyo babi batubwiye amarushanwa ntago batubwiye imiti amarushanwa yahe uzi yabaza kuvuga none se igeje ubundi yose bani yakora gariyo teye kuba tanzemo igikombe ongera usoma itegeko nkubwire iyo baza kuvuga namutangaza agi nasoma ariko oya soma iki nawe ni wewe nakubwiye nakubwiye amipira yose isabwa na nandi soma ntacho oya soma iki soma ntacho byabyumvise ndi here hejuru se oya uhere hariya gutegura amarushanwa Ferwafa yabanze isobanura amarushanwa itegura irangiye ari yo champion amarushanwa y'ibikombe n'ubundi bwoko bw'amarushanwa bwo ngo ni za super coupe nabya bikombe by'agaciro nacyo niki nacyo ni igikombe ayo mategeko uvuga se ubundi atabafite n'iryo rushanwa rya super coupe n'amategeko arigenga bati komite nyobozi ya Ferwafa ishobora guha amashyirahamwe cyangwa amahuriro agize Ferwafa ububasha bwo gutunganya amarushanwa yayo bwite rekeraho amahuriro nayo gakeye cyahunga amahuriro ni nayo rwanda twatekereza iyo baza kuvuga ngo gutunganya imikino yaga ariko itegeko rushaka gusobanurwa nayo kushaka kubyumva interpretation yawe ushaka kuyifata ushaka kubishyira ku mutima wawe urumva aha niho twakabaye tubaza abanyamategeko ba Ferwafa nyine uri muri interpret ukubishaka ariko urumvuze amarushanwa n'imikino se ibintu bibiri ari umuntu umbwiye ikintu Tubanze twicare burya amategeko. Nyine niyo nanjye mbwira uyu. Buri jambo rigira igisobanuro cyaryo. Tubanze turebe umukino Ferwafa usobanura gute n'amarushanwa. Icyo bita amarushanwa. Yego, icyo bita amarushanwa. Rekanze mbyinjiremo, kanze shaka ku kantu mube muyiganaho nta kibazo tuye dukomeje. Banze shaka igisobanuro cy'amarushanwa. Igisobanuro cy'umukino n'igisobanuro cy'irushanwa ni iki? Hinaho ngaho ndashaka kuducingamo amarushanwa ariko usanga n'umukino ufata amarushanwa. Kuko nero ndazi n'umbwira amarushanwa. Sibyo? N'umbwira ngo umukino wa gishute. Sibyo? Ejo bundi hose bora kose cyo bitare yo day izani igikombe ni nkuko batubwira ati izani igikombe nabo bashobora kuzana n'ibikombe reka tujye nko muri FIFA FIFA hari imikino ya gicuti ikota ikayita amanota yayo hakaba n'indi mikino ya gicuti ishobora kuba ariko FIFA itayitemera amanota yayo amanota umukino wa gicuti wa Ferwa wa FIFA ni kimwe n'irushanwa oya hano twitegura sekafa buretse umukino wa gicuti twandikishije ko tugiye gukina nk'amavubi umukino mpuzamahanga wa gicuti ni kimwe n'irushanwa hari imikino y'ishuti rero ni dase urumva Ferwafa ishobora kuba itentelevina sibyo gasogi nitandikira Ferwafa yibwira ko hari umukino ugiye gukina wenda nagurira abakora imyitozo ku kibuga kimwe sibyo uwo mukino nago Ferwafa ibureba gasogi nihura ku myitozo yabo sibyo cyangwa intare zigahura imyitozo na interfo zigakina bitabwiye Ferwafa ntawumbiro Ferwafa ibureba ntago ni ubaranye ntago ubara oya bira nabujijwa aho oya n'oya n'ibyo ko impamvu bikubwira rero ni dasi ntago byirabujijwa oya naya nyine barivuga ariko ikipe zihura buri munsi kuba vision yakina n'intare batabibwiye Ferwafa umukino wose nyine wundi babimenye barazihana birabujijwe gutambira Ferwafa ariko nanone ikipe yitwa ikipe y'abagiye gisirikare igiye guhura na nuza na wena na gasogi sibyo bari mu kwitegura izino za gisirikare ya mikino gisi gikare biri mu kwitegura champion oya biriya nyine ntago ari umunyamuryango iyo kipe ya gisirikare ariko nayo ni amahuriro akaba yajya muri Ferwafa ko bahabwa abasifuzi ba Ferwafa ariko nyine niyo mahuriro rero bakubwiraga ntago ari aba Ferwafa biriya bya association bya Tigo sayobora ni amahuriro ba Ferwafa yavugaga oya reka tujye aha ngenda cyane nyine niyo mpamvu nakubwiraga hari imikino bakina ya match amikare abari yo ngiyo yigenda akikorerwa buturi sibyo oya ni kuvuga ngo umukino wa gicuti wose none se rero umuryango bari muri Ferwafa aba umukino wa gicuti yose yabaye y'abanyamuryango bari muri Ferwafa bagomba kubimenyekanisha muri Ferwafa ikabaha abasifuzi ariko n'uwo adaha abasifuzi kantona ajya sifura mutangaza reka mubaza niba n'uba wembeye niba reka ibyo byadusaba details z'amategeko gusobanura amarushanwa n'umukino icyo nshaka kukubaza rero reka tujye noneho kuri iyi kese dufite mutangaza umukino wa Mukura na Reyo ubangamiye uwa superi kuko ayo marushanwa ntagomba guhangamirwa ibikorwa byo reka twinjiye none muri ibyo byo kubangamira ikintu rero abangamiye sibyo njewe ikintu ari kuba mvuga sibyo nuko iri tegeko ryari kuba ridaharye sibyo oya nyine manda musobanuro ngiye mbiya sinyo biramutse ari irushanwa byo byaba bibangamye sibyo Mukure iramutse yavuze ati dutumiye irushanwa ry'amagaju na Rayon Sport na police zizihuye dukine
Yewe ni dasi yewe icyo nari mukumva ariko nibi kipe tumindi mu bino dukino mukino icyo nari mukumva sibyo bibangamye yewe ni dasi icyo nari mukumva imikino ya gishuti sibyo iyo uwandikiye Ferwafa isaba ko ugiye gukina umukino w'ijuti iyo Ferwafa yabahaye nko guhangana sibyo byabaye irushanwa niyo byabaye irushanwa nuko byakana nyine muri teteko tushaka umunyamategeko tujyohereza tumuhamagare adusesengure beka tadutse none se ubu mutangaza etenseri na musanze nayo ryarishanwa none sibari kuyeho Ferwafa Niba umukinyarwanda kuba bose bari hakanaga ko ritahari ikibazo basinya amategeko batazi kazabagongejo ariko numuke ariko wemera ko irushanwa rero dasi no itegeko bari sinye batazi ko rizabagongejo ni itegeko ryaje nkuru n'icyo kamaraza se yanditse bwo kugira ngo bico nyine we yambwira ko ritahari amategeko yose ni waburerega ingingo y'ihaza n'abandi bakaba bafite irindi n'ariyo ribarengera nabo hehe ariko mugihe amategeko babigira mba kugira amategeko nandi arengera yandi Rayon Sport wari umukina atari irushanwa ariko nakubajije kuvuga ko atari irushanwa ejo Rayon Sport yategereye yote icyo gikombe cyavuye Ferwafa cyaje kombe cyavuye mukura yandikira Ferwafa yayandikiye yibwira ko giye kuvuga ko ifite umukino w'umunsi wa mukura none zivuga ko ari umukino wenda yavuze ko ari irushanwa we nayo yivuga ko ari umukino w'imiyoborere myiza ya kare kahuye usanga bitari kubyemera se oya yanditse ivuga ko ari umukino wo kuronchinga ni umukino wo kuronchinga yigeze vuga ko ari umukino w'igishuti yavuze ronchi yavuze ko ari irushanwa yo kumurika abakinnyi nurubango ni nk'irushanwa Ferwafa ijya gutanga ingenga bihe y'amarushanwa yayo yamarushanwa ya ingengabihe ya Ferwafa sibyo bakabavuga ati itariki ni muzamwaranje ryo ijya gutanga ingengabihe yamarushanwa yayo yaravuze ati ku itariki 11 niho hazaba speri coupe ubwo iyo ngengabihe yigezaga ku makerebe yayo kubanya muryango bayo tariki 11 hazatangira speri coupe tariki 18 yatangira championnat na matariki niki nibyo igikombe cy'amahoro bishyira hagaragara hanyuma imaze ku baha iyo ngengabihe nyuma yaho haza kwamo impinduka umukino wa Super Coupe barawufata bokira ku itariki 10 ntibandikira abanyamuryango ngo babwire bati yangenga bihe ngo niko bagomba kwandika yangenga bihe twari twarabahaye yahindutse Super Coupe zaba ku itariki 10 mukura yikomeza gutegura umukino wayo wa gicuti wo kuronshinga sezo yayo ku itariki 10 kubera ko nta zindi mpinduka bigeze bayandikira ko byaba bibujijwe gukina uwo mukino ku itariki 10 mu gihe haba habayemo Super Coupe ntabwo bigeze babandika bati ingenga bihe yacu yahindutse Super Coupe yaje ku itariki 10 ibyo mutegura ku itariki 10 ntibibujijwe birabujijwe mukuri tegura ibintu byayo ku itariki 10 yanditse byari yanditse byari ivuga ko ingenga bihe ifite match amikare yanditse ku wa mbere yari ari ku itariki 5 sibyo gutegura ibyo bintu Ferwafa afite araguha umugisha nabyo nikosa kandi iyo yari iziko yo ntacyo bigeze bayibwira neza Ferwafa imaze kuvuga ko ingenga biha Ferwafa yahindutse umukino agomba guhuza yewe yanditse ntacyo bakoze yageze ntabyo yageze yabyanditse amakipe azakira Super Coupe yabyanaha kurumva yanditse abandi banyamuryango mukura yari yirebaga ko ifite match ari bizi bya mukuru itegura ntabwo ari bya mukuru itegura ariko mukura nayo igomba kumenyesha Ferwafa hakiri kare kugira ngo imenyeshe umukino ifite ntabwo uri kunyuma nyine wowe urumva kuri nuzaye imikino mukura nayo ifite mikosa byo gutangaza itarabona igisubizo oya ndase kamanda musigara uri wano ndase wandi aravuga ibyo kuri rero ni data aravuga kuri aravuga ati ni ngenga bihe Ferwafa yatanze sibyo Super Coupe za batayike 11 champion zatanya 15 uya buri 15 gutyo gutyo ibyo ku Rwanda rwa mukura yapanze gahunda zayo sibyo igendeye kuki kuri ibyo ngibyo noneho muri za mpinduka ariko ntabwo bane nkare yo noneho muri za mpinduka zo ku itariki 10 icyo mukuru ivuga kuki mutavuze ngo twavuguruye ingenga bihe yacu yimikino ntabwo Ferwafa ari kumenyesha mukura kuko mukura niyo ari mu makipe ategurirwa Super Coupe abanyamuryango bose ntabwo ari mukura gusa kugira ngo yatari iki batari icyo batari Tensere yari kubimenya na Musanze na Rutsiro n'ikipe zose ibi yasanzwe izi kamategeko bose bazi kiri itegeko baritoye ivuga ngo Ferwafa niyitunganya amarushanwa mu gihe ribangamiye amarushanwa ya Ferwafa ishobora kuburiza none se urumva iryo tegeko naryo bari bazi ibyemere niko Deni kuki batavuze nanjye hanatsindwa kuki batavuze bati ubwo rero Super Coupe itabareba reka tubamenyeshe ingenga bihe ya champion
bakabimenyesha kandi barabibabwiye bihari nyine nibyo nkubwira bajya gutangira au départ barabateye ati ingenga y'amashango yacu izatangira ku itariki wemera ko kino gikorwa ariko cyabangamiye amashango ya Ferwa Super Cup wemera ko cyabangamiye amashango ya Ferwa ikihe iki gikorwa cyamukura cyabangamira none se nako ryo kintu bacingiye ayabangamira hehe kandi bashingiyeho icyo nico twakabaye turi kuganira mutangaza nawe oya aha none ukiri mutangaza abangamye gute none uburetse yabangamye impamvu none ryo kubimbira kugenda ryo musobanura bazifirwa ko iryo tegeko ari ryo bamutangazaje bapfupfunyuye hiryo ngiyo wenda bafatanije na kamarade mwibarwa Ferwafa yandikiye mukura igisubiza kamarade namuye amategeko amategeko wowe nange nakubaje mwibarwa iri ofisiye bandikiye mukura dufite abantu b'ibinenge gusa amategeko mwibarwa bandikiye mukura bayibuza gukina uyu mukino kuko ibarwa wandikira umuntu umubuza cyangwa se umwemerera urabwo dushingiye ku ingingo y'ini iyo ngingo uzanye ko batayipfuritse muri iri yabaruwa bandikiye mukura bayisubiza bayibuza gukina uri yabo usanga sekretari wa kamarade ari beshye ramvaye nuko bazi kwirushanwa ritandukanye n'umukino wa gicuti bo rero mukura nuko yakira none se yabigenza gute iyo koko iri tegeko riza kuba rifite agaciro kuri uriya mukino bari kurigenderaho basubiza ikipe ya mukura muri ibaruwa bayishubije bayangira ba ntabyitegeko none se riranirushanwa rega natwe nuko turi kwitinza twinane none se ubu mukino wa Musanze na ITSL wari rushanwa none se nta kipe nimwe yategura umukino wa gicuti kubera impamvu y'ibya mukura ntarushanwa nta gikombe cyari gihari sa makipe itumiye ngo twatumiye amakipe ane kugira ngo abantu batere umugongo irushanwa rya Ferwafa ni matchi mu mukino sabutangaza muri vocabulary umukino ni irushanwa nibimwe nibimwe rwa wabonye je Rayon Sports taza nibikombe nakubaza ubu ngubu Brighton nase Rayon Sports azanye igikombe ari irushanwa cyangwa ari irushanwa Brighton harya twavuga kwiza oya manzu mbwire Rayon Sports ejo ndi azanye igikombe ari iki Tottenham izakina na Bayern ubu Tottenham na Bayern nuce nini irushanwa rizabangamira Community Shield ni none se wabo ni bafite amategeko aso afututse hano bafite amategeko afututse na harafututse nakaraka umukino n'amarushanwa none se harafututse Singida ifite Singida Day tangaza na mukura nyine nta kindi yari kuburana nibyo ngibyo uyu muntu yagufatiye umwanzuro aba yagufatiye irushanwa keretse ari ibyo irushanwa keretse iyo bakora rya rindi rya Frepo bakavuga bati twatumiye amakipe na Arsenal ifite Millet Cup nabonye ari ku cyumweru nibashaka bakore erega abana banze ugasobanura ubundi rero ni dura banze ukanasobanura kubanga mu bundi niki ese bakiniye ku kibuga kimwe ese abasifuzi uzababura no kubanga no kubirushanwa rega Ferwafa ficha kubikwemerera bitewe n'impamvu ubugira ngo nkayitenseri iyo yisunga Musanze na Marine na Rutsiro bagakora akarushanwa hariya muri iyi weekend Ferwafa ari kubemerera kandi ari irushanwa urabyemera ariko none se kubanga ama definition ese haraba abafana bari kubivuga byegeranye amakipe azakina kubivuga byegeranye ku buryo Ferwafa izabura abo bafana yabangamye abasifuzi se abakozi ba Ferwafa se bazajya kurebera uwo mukino bafite Super Coupe ku munsi wabyo mukura intumwa za Ferwafa zajya mu misiyo Ferwafa igomba kubohereza na misiyo ibaha gusa wenda yababangamiye mu nyungu za Ferwafa kandi igitegeko rivuga yezihe ntumwa se mukura se ntiyabyemera oya none se hariyo n'abakomiseri ba Ferwafa bariyo bagomba kurebera ni umupira utunganyijwe amahame y'umupira Ferwafa ishinga amahame y'umupira na nyina uyama bisho ya Ferwafa yatanga komiseri amafaranga ari Ferwafa yatanga komiseri wese ugiye wo amafaranga Ferwafa yatanga oya genda genda abakomiseri babasifuzi uravuga abasifuzi oya oya mu mukino wa gicuti wateguye Leonida mu mukino buretse mu mukino wa gicuti mukuru yateguye cyangwa se aperi yateguye cyangwa Ferwafa igusaba abo bantu wowe hari kubimenyera nkubwira abantu ugira buretse hari standard bashyizeho z'amafaranga abasifuzi bagiye gusifura umukino abo n'abasifuzi na komiseri wa match ari nayo mpamvu abo n'abasifuzi na komiseri wa match abandi bakozi ba Ferwafa bagomba kureba umupira utunganyije babahe abandi bo komiseri bari muri ba komiseri ba sekretari ngo bajyayo abashinzwe komiseri bajyayo komiseri wa match ni match bajyayo muri champion se abashinzwe komiseri barajya bose nyine barabasaranganya barabasaranganya none se komiseri wa match n'abasifuzi bari aho none n'abakomiseri nibo barebwa n'uwo mukino nubango uri komisiyo yanuza ya sekirite batoranyamo urumva ugomba guhagarara iyo match sibyo muri komisiyo ya kompetisiyo bagatoranya uhagarara match abose ntibahembwa n'ikipe nyine Ferwafa ya abugabo ni Ferwafa bishura oya ikipe yishura abasifuzi ikipe irabamenya ikipe irabamenya tubahamagara abashobaza baterwa match bikare umukino wa ikipe bishura ikipe yishura abasifuzi na komiseri wa match umukino wa gicuti wageni ne umasifuzi abo Ferwafa yakoherereje bose urabije abasifuzi gusa na komiseri wa match abana gwishura abo Ferwafa abandi na abandi na abakomiseri wa sekirite abo bose iyo komiseri wa kompetisiyo
Kuri reyo. Ako mutangaza mutangaza wikwirengagiza reality ibyo tuvuga ni ibintu n'ibyo ahubwo wowe uri mu defendu bande rwawe komiseri wa competition araza ku mukino wa gicuti ni muri competition no none si competition yari se mu rushanwa Ferwafa yemere gukinwa rushanwa Ferwafa yemere gukinwa irushanwa cyangwa umukino umukino nyine wemere gukinwa yego ni wa Ferwafa umukino wa gicuti ni wa Ferwafa ubwo uriye ni rushanwa none barwanye ntago baguhana Ninde watanga raporo nuri arbitre gusa Komiseri se ntabaha none se watanga raporo wenyine naba bandi ba secretary barayitanga Komiseri abavana bavatanye ni kumwe wa secretary bahari ngo komiseri wa competition none komiseri rwose bagomba kuba bahari cyane cyane ugaru wakanyuruma nirukana se ninjye abishizeho amategeko yabo nimo yari ubu vision na S Kigali ejo mu bari bahari bari bahari ubwigeze cyipurumva amafaranga azayabona none se kandi ngira ngo abishyura na Ferwafa cyipe yateguye umukino waje wa Ferwafa akusi kandi bihakana kweri cyane gusa kubihakana Ferwafa yishyura umuse numvanga abantu bayo gomba kohereza kuri match yihuye benshi bazaba bari mu kazi hari ya kuri stade ya Kigali urumva niyo mpamvu sibyo yahisemo ku mukino urimo kubangamira umukino wateguye na Ferwafa none se imikino ya champion ahubwo mukuri imiri gomeka ndakubaza niba ibona bisaranganya nkuko bivuga ku mikino yose ya champion irabasaranganya umukino umwe koro dusangaje kwa komiseri handi kuba naba muri ku basekirite imikino ibiri niyo yabuziye abasekirite bose bari bakora kuri umupira wateguwe na Ferwafa bakora ikize naba komiseri sinzi icyo baza gukora na kazi kabo ariko bateguye igikorwa cyateguwe na Ferwafa kamarade we uneze kamarade ro murenganyije amashyize amategeko amahirwe nuko watubwiye ko kamarade ngo ari umuntu ngo ukomeye cyane ngiye nako mbizi bya kamarade nenye bakomeye ngiye cyo nshingiye ho post nyo gusa mukura ngo yigometse ko bahamagaye dimosha ibintu byavuze ko umupira utavaho bavuze ko umupira utavaho rero rata wijya kuteza mpagarara iyaba ibaruwa basubije mukura post nyo iryo tegeko mutangaza hajya pfupfunyuye yo na kamarade banditse cyangwa se batunyuye runaka kamarade tugavuka senze umuntu wagakase idafitaho rihuye niki iyo baza kugasodeka mwibaru wabandikiye mukuru nibuze kugira ngo bibe icyo kimenye n'izi polemike ntizibazarabaye n'ayo mategeko bayazida iryo tegeko barimenye mu gitondo nabone na Ferwafa niwe subiye mu mategeko na kamarade asubira mu mategeko nabo bafatanya basubira mu mategeko bapfufunyura yo kakantu bagakwirakwiza mu bantu mu banyamakuru niki ngo tubone koko mukuru iri mu mafuti iyo mugaseseka mwibaru wa mwandikiye mukuru nayo ntiyari kuburana ibi byose mukayibwira muti rero nitwebwe dutegura amarushanwa dore namwe icyo mwari mugiye gutegura ni irushanwa dushingiye ku ngingo ya 80 na kangahe ntabwo uyu mukino wanyu wemewe mwavuze ko utemewe gusa nta kindi ushingiye ngo kuko ngo wabugiye ku ngo kugongana na Super Coupe nta tegeko bagaragarije none se itegeko rije muri iki gitondo iritagiye mu ibaruwa mukura rero ubwo nibyo ni ukwiyakira byo kandi yasaze inkuru ya kina oya wibeshye yabivuze agatera mwandikiye yabivugiye mukura no kumukora mu gisebe eh hunga twagira kina ariko mutangaza nka wifuriza umupira cyiza Je nabyurije nabwiye bajye basoma amategeko barebe ikirarenga tarengera ujye urekara ama mategeko maze gusoma kamarade bakubita itegeko rikabagaragura mu kamuriraho ngaho nasobanurira rushanwa n'umukino wa gicuti itandukanye yewe niba koko mu kigo ejo bundi Rayon Sports ni yazanye igikombe cyari rushanwa cyangwa ari umukino wa gicuti igicuti nyine none se ko yazanye igikombe igikombe kivuze iki igikombe cyari kivuze iki ubwo ni bya bindi none se nyine kubira icyo umuntu wawe abisobanuye neza nka cyagiye mwari muri gushyirishamo kenisi ngo umukino warangiye ngo atanga igikombe none se gitangaga yari ni igikombe yari yagize nabyo birabujijwe ahubwo nawe kwereka guhabwa ibihano none umuntu azana igikombe mu kindi gikombe umupira wacu nyine naho upfiri utazigera utera imbere ibisambo byiberamo gusa ibiye bisambo ubu ngubu ubona nk'iki ngiki nk'ubu ngubu Ferwafa ntirafata icyemezo cy'umubare w'abanyamahanga bazakina muri champion ari cyo cyihutirwa ubu ngubu izagifata ku wa mbere cyangwa ku wa kabiri kandi ubwo shampiyona izatangira ku wa kane reka duhere ku ikipe ya mbere yaba yabanje kujujubywa ni ikipe yitwa polisi oya na peri nayo bayijujuje
zifite abanyamahanga bangaye turaje ryo tugiye kujya ariko abanyarwanda ba polisi ni mutana zacyo icyo giye mvuga Ferwafa ntabwo yagateje izi polemike za hato na hato niyo ibwira Mukura ati dore itegeka icyo rivuga umugani wari woni dasi bakabwira bati ingingo ya kanaka ngiyi na Mukura ntiyari kuburana se yari kuburana ariko urandika ikibaruwa urumva niyo baruwa oya urandika ikibaruwa ngo turakwangiye ngo kuko ngo hari umukino kwa kwa gatana bose bagomba kujya munsi y'amategeko ibyo bita bikwereka ko niryo tegeko bagiye nyuma bakajya gucukumbura utuntu tuntu kandi natwo ntabwo competition ntabwo irushanwa na match na magambo biratandukanye none siyo bashyiraho amategeko agenga competition ko nta mategeko bajya bavuga ngo amategeko agenga umukino ariko bajya banza bayasomera gano ndasona siri kamarade aryimbi none se muri oya nyine banza umbwira ryimbi ndabaza bagomba kuri sesengura bose abanyamategeko baba bajya guhandikira Ferwafa ndabaza ibunamukura akaba ifite ibyo yandika izisesengura kuri itegeko ndabaza iyo umukino wagitutiteguwe nirushanwa rigategurwa si ibintu bibiri bitandukanye Iyi ngingo twayigarutseho cyane ejo bwo Mukura igomba kuba wanyira umwanzuro ko Ferwafa kandi bakina at the end of the day niwe boss wa oya ntabwo bakina bibategeka kwigumura ibyo byabaviramo ibihano bikomeye kuko umukino 500 se bakine bazabikimo 500 umukino w'igicuti mwumvikana bakinye muri bukinishe niba umukino muri competition hari amategeko mugenderaho iyo competition urambwira ko umukino wa Mukura ari rushanwa uti era wano nabonye uzamureta mukanyura zanga ibamagaye ibintu byawo nose nubise ubwo rero ngibyo ibindi byaka bigenda ku mategeko kwa mategeko kamarade umunsi wejo rero ni dasi twara navugaga ubwo turacyari muri yonzu ya Ferwafa ku munsi wejo twavugaga ku kijyanye n'abanyamahanga tuvuga tuti ku munsi kwa gatatu birashoboka ko haba kanama ariko urumva iyo nama byari bigoye kubera nibyo bibazo bya Mukura byinjiyemo biba birebire ariko tukibaza tuti Champion yatangira tariki ya 15 ariko wahereye kuri Super Cup nyine ko mutangaza haje tubura kwingenga bihe yatangiye pamarushanwa ubwo yatangiye nyine bakabaye nuko mbere ya Super Cup no kuri Super Cup ariye n'amategeko ko ari abakinnyi b'abanyamahanga urumva mbere ya Super Cup bakabaye bamaze bemeje bati kuko ingenga bihe ariko nanone itegeko rishya iyo ritarasohoka mugendera kuri sanswe nsanswe nyine ubwo nicyo bazakorera nanjye nicyo nakubwiraga niko logique y'amategeko nanjye nicyo nakubwiraga niba hari ubusabe na discussion z'uko abanyamahanga bakwiriye kwiyongera ibi byose bagakwiye kubikora bakabinoza mbere y'uko ingenga bihe yayo marushanwa ya Ferwafa itangira ari byo muri iki cyumweru kuko ni ibintu bitaje nona ni ibintu bimaze igihe ubwo se Ferwafa komite executive yamaze yabuze umwanya wo kwiga kuri iki kintu ibi ni ibintu wakwiga iminsi ibiri byarambiranye oya reka mvuge ni mushobora kugirana uyu munsi disagreement ni mubyemeranywe mukanirwa kumvikana ejo mwakongera mugaterana mugafata umwanzuro reka duhere igihe Rwanda Premier League n'abayigeze batangiye proposal ni ryari inama ya assembly general yabaye ryari si mu kwezi gushize se kwa karindwi niba atari kwa gatandatu aho ni mu kwa karindwi assembly general ya Ferwafa se yari yaba yabaye igihe ya indi ya Kiyovu yari yabereye byihorere yabaye mu kwa gatandatu mwabantu Assembly General ndabyibuka yabereye igihe kimwe n'umunsi wa Kiyovu icyo gihe proposal barayitanze y'abanyamahanga icyo gihe abanyamahanga tuzabyiga muri excom ko n'ubushize twabyemereje muri excom niwe wabwiye urumva ubu koko bigeze iki gihe ariko nakubwiye ko ari ababyitambitse Ferwafa irakuru ruhande rwayo n'abandi bakayikuru ruhande rwayo na Rwanda Premier League igakuru ibyayo irahira kuko ku wa mbere no ku wa kabiri ibi bintu batangaza ahubwo ikintu kigiye kuba kuri wa gatandatu turabona iki gato dusubira inyuma gato muri Mukura muri Mukura babaye flexible Mukura iravuga iti aho kugira ngo duhombe reka twimure itariki Mukura ifite proposal yuko uyu munsi wayo wa season launch waba ku itariki ya 10 sihoze kuwa gatandatu ahubwo iracyakomeje yanze kuva ku izima sihukuru wa gatandatu ahubwo nibya saa 12 ubwo se sibyabo nibya saa 12 basabaga nyine reka saa 12 kandi Ferwafa yiteye utwatsi none se nyine oya ni nebyo ngibyo